Imana ishimwe ku uyu mwanya ukuvuga ku uyu muryango akwita ikigo BCC cyangwa Bible Communication Center magambo arambuye navuze ko ubukene cyangwa se ibikenewe byatumye uyu muryango ubaho ni ibintu bitanu cyangwa se ibibazo bitanu BCC yaje yabereho gukemura Ikibazo cya mbere ni uko twabonye ko mu nzu y'Imana cyangwa se mu bwoko bw'Imana cyangwa mu itorero ry'Imana ryaba irya hano yaba itorero rusange hariho ikintu cyo kubura kwiyegurira Imana kutomoye gusobanutse bigatuma abantu ari amagambo ku yandi cyangwa se bagenda ari ibiguru ntege batitanga batarundukira mu mwami icyo ni ikintu cyari gikenewe cyane kandi kigaragara ni kera n'ubu ngubu turacyafite abantu babayoboke abizera ariko ubukristo bwabo budahagaze neza batarabihaye Kristo batari umutungo bwite w'Imana mbese magambo makeya batiyeguriye Imana uko bikwiriye ikibazo cya kabiri cyari uko abantu batatunganya amakuru cyangwa se mu nzu y'Imana nta guhana amakuru nta ruhekera amakuru cyangwa se nta gusangira amakuru akenewe bigatuma abantu bakora bimwe igihe kimwe bagongana cyangwa se bavuganye harimo confusion harimo na collision icyo nacyo n'ubundi bukene twabonye ikindi kibazo BCC yabereho gukemura cya gatatu hari habuze cyangwa se habuze mbere cyagaragara inyigisho zoroshye zo gufasha abantu kumenya icyo bakora icyo bamara mu nzu y'Imana ariyo discipleship kutoza abantu kuba bigishwa ba Kristo kugira ngo itorero ry'Imana rigire amaboko agwiriye rigire abantu bajya mu mirimo isanzwe kugira ngo abayobozi batisanga bari wa mugani wa Fransa ofure omule bari hose kuko bafite ingabo bafite abakozi bafite amaboko y'abantu wa mugani bari barakora umurimo w'Imana icya kane itorero ryari kwiye kuba umuryango ritari gusa ishyirahamwe cyangwa ari inyungu runaka cyangwa se ONG cyangwa ASBL cyangwa se wa mugani NGO gutyo yaha inyungu abantu baharanira inyungu rikaba umuryango kandi umuryango w'Imana aho rishingiye ku ihuriro cyangwa se ku busabane hagati y'umubyeyi n'umwana cyangwa se ababyeyi na abana bityo bigatuma nta macakubiri nta mwiryane abantu babana mu rusengero nk'abavukanye wa mugani dorere ni byiza ko abana abavukana babana bahuje aho ngaho Imana itanga ubugingo buhoraho igatanga ndetse n'umugisha cya gatanu ni uko twasanze mu nzu y'Imana cyangwa se mu hantu hari ubukene cyane bw'amasengesho rero BCC yaje kuba igisubizo kuri ibyo bibazo bitanu cyangwa ubukene bitanu ubukene bwa consecration kuyegura Imana ubukene bwa information cyangwa se communication ubukene bwa formation cyangwa training cyangwa se gutegura ingabo kuko amaboko abantu bagira imirimo ubukene bwa church family cyangwa se itorero ry'umuryango n'ubukene bwo gusubiza amasengesho ku mwanya wabyo kugira ngo amasengesho afate umwanya nk'uko Eliya yaje asanga igicaniro cyarasenyutse abantu aragisanasana mabuye 12 hanyuma bituma wa muriro umanuka igitambo gikorwa rero tumaze kubona ubukene kuko vision iva muri fardo iva muri baden reka rero tubabwire iyerekwa ry'uyu muryango cyangwa se icyugambiriye reka nsome iki cyanditswe kitubere urufatiro Ezekiel 37 umurongo wa 14 byanditswe byinshi ariko turasoma acyo bibiri bivuga ngo kuko Uwiteka kwangezeho ansohora ndi mu mwuka aramanura ageza ku kibaya cyari cyuzuye amagufa anzengurukanaho yarakikije hose amaze mbona ari menshi cyane muri icyo kibaya kandi yari yumye rwose ngo maze arambaza ati mwana w'umuntu mbese aya magufa
yabasha gusubira kubaho ndamusubiza nti mwami uwiteka ni wowe ubizi murongo wa 9 maze arambwira ati hanurira umuyaga uhanurira umwana w'umuntu maze ubwire umuyaga uti uko ni ko mwami uwiteka avuga ngo uturuke mu birere bine mu mwuka wa mwuka we uhuhe muri iyo mirambo kugira ngo ibeho Zaburi 124 baravuga ngo uwiteka igitare cyanjye ahimbazwe wigisha amaboko yanjye kurasana n'intoke zanjye kurwana uwiteka ahimbazwe uwiteka tumwita nyiringabo kuko ntiyakabaye nyiringabo adafite ingabo ikindi cyanditswe kidufasha Timoteo wa kabiri gatatu kujya kuri kabiri ngo ujye ufatanya nanjye uwo ni Paul ubwira Timoteo kwihanganira imibabaro nk'uko bikwiriye umusirikare mwiza wa Kristo Yesu ntawaba umusirikare kandi ngo yishyire mu by'ubu bugingo ngo abe akinejeje uwamwandikiye ubwo sirikare Abakorinto ba mbere igice cya 15 umurongo wa 45 bavuga ngo uku niko byanditswe ngo umuntu wa mbere ariwe Adamu yabaye ubugingo buzima naho Adamu wa nyuma yabaye umwuka utanga ubugingo umuntu wa mbere yabaye ubugingo buzima naho umuntu wa nyuma ariwe Kristo Adamu wa nyuma yabaye umwuka utanga ubugingo aha niho itandukaniro riba hagati y'ubwoko buvutse ku nyama n'amaraso n'ubwoko buvutse kuri Kristo cyangwa se umwuka rero tuvuge tomoye iriyerekwa uko twari gereza kurivuga mu magambo yegeranije twavuga ko BCC ibereyeho iki kintu ibereyeho gutegura cyangwa se kurema cyangwa gutoza inteko ingabo cyangwa ubwoko butabarika bwinshi bushoboka bw'abigishwa ba Kristo number 1 batanga ubuzima number 2 biyeguriye imana rwose number 3 bafite amateka atandukanye number 4 bahuje n'umwuka w'umuryango number 5 basanwe batojwe ndetse boherejwe number 6 wa mugani number 6 bo bagenda biyemeje cyangwa se bafite gushira amanga ko kwimika Kristo kugira ngo Kristo abe umwami wa buri bugingo buri muryango buri shyanga mbese Kristo muri iki kinyejana cyangwa se muri urubyaro rwa none abe ategetse ndasubiramo iyerekwa rya BCC cyangwa se umutwaro wa BCC cyangwa se icyo BCC ibereho cyangwa se icyo BCC zana nk'umusanzu ni ikigo si itorero ni impuzamatorero njye gutyo ntabwo ari ni ikigo cyangwa se n'ihuriro cyangwa se n'umuryango cyangwa se gutyo ariko ugambiriye gutegura cyangwa se gukusanya gutegura ingabo inteko ubwoko butabarika bwinshi bushoboka ubwo bwoko n'abigishwa ba Kristo ijambo abigishwa ni ukuvuga ko atari abayoboke atari ababwirizwa n'abigishwa n'abatozwa n'abamenyeshwa sabakurikira gusa Yesu n'abigiye ku birenge bya Yesu n'abemere kwiga bakitwa abigishwa kindi batanga ubuzima ntibabereyo ku bwabo batanga ubuzima ikindi biyeguriye Imana rwose ikindi bafite amateka atandukanye ikindi bahujwe n'umwuka w'umuryango ikindi barasanwe baratozwa cyangwa barigishwa barambikwa baranoherezwa ndetse bafite kwiyemeza guhindura cyangwa se kwiyemeza kwimika Kristo umwami mu buri muntu wese Kristo abe umwami w'ubugingo bwe buri muryango wose buri rushako rwose Kristo abe umwami w'urushako rwe buri muryango wose Kristo abe umwami w'umuryango ndetse muri iki kinyejana
cyacu cyangwa se mu rubyaro rwacu. Reka ngende mvuga ku ijambo rimwe na rimwe rigize iriyerekwa uko ritomoye kugira ngo turyumvikaneho neza. Bityo icya mbere ni ingabo zitabarika, ni inteko, ni ubwoko bushya bw'abigishwa ba Kristo. Iri jambo abigishwa cyangwa se ubwoko cyangwa inteko, urumva ko n'abigishwa nabivuze, si abantu gusa gutyo, si abayoboke, si abafana, si abogeza, ahubwo n'abantu bakiriye Kristo nk'umwami, biyemeza gutozwa gukurikira Kristo, biyemera kwigira ku ijambo ry'Imana, biyegera kutaba gusa abantu bari aho bashyuha cyangwa se bashyushya, biyemera kuba abatozwa, abigishwa bitandukanye n'abayoboke, n'abizera ndetse n'abakurikira gusa bari mu kigare. Kandi ubwo bwoko bw'abigishwa twabagereranya n'ingabo. Ijambo ingabo, murabizi ko umuntu wavuze ngo kanaka n'ingabo bisobanuye ko atari umuntu ujenditse, so umuntu uri aho ngaho gusa. Ingabo bisobanuye discipline, bisobanuye ko ajya aho bamutegetse kujya akora icyo bamusaba gukora, ntabwo ari umuzembezembe wa mugani ukura ibirenge useta ibirenge mbese ugenda watekereza n'ibindi. So umudemokrate arumvira, yesa icyo Uwiteka avuze, yesa Uwiteka arakora, yesa rwose, kuko Uwiteka yitwa nyiringabo, kuko wa mugani ababereye Imana baricyo kuba ingabo akaba Uwiteka nyiringabo. Yandi magambo, ntabwo Uwiteka yaba nyiringabo twebwe turi abasiviliyani, agomba kuba Uwiteka Imana yacu kuko twebwe turi ingabo, niko babivuga nta kundi. Reka wenda iryo jambo nuko ryahinduye kubiri cyangwa aho mugani ingabo za Kristo n'ibindi, abandi bakabyitira uko bitameze bakabiharibika. Ni nk'uko ijambo ribashobora kuba rizima, izina rikaba rizima ariko ryakoreshwa nabi rikaba nyine rikandavura. Ariko ndashaka kuvuga ko imyifatire yabo, imyitwarire yabo si iy'abantu bakuseta ibirenge, si iy'abasiviliyani, bafite discipline, bafite imyitozo. Nibyo Paul aravuga ati, mwana wa Timote ndakubwira ikintu, nta wita ku by'ubuzima, nta uharanira ibi by'ubuzima washimisha uwamuhamagara igisirikare. Mwene magambo, nta mukristu nyawe washimisha umwami Yesu atarahaza amagara ye mu buryo bumwe, atarihaye umwami, atararundikiyemo. Nicyo twita kuba ingabo, kuba inteko, kuba ubwoko. Ni ikintu ujyamo tukivamo, wa mugani buriya nta ukivamo mugani uya mvugo na buriya nta musirikare uva mu gisirikare, aba umusirikare for life, niba wamwita ngo ni ngera gutabara, ariko aba arimo mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Second point, batanga ubuzima. Iki kintu cyo gutanga ubuzima mu yandi magambo, babereyeho kubeshaho, ntibabereyeho kwibeshaho, babereyeho kubeshaho. Bibiliya ivuga ko Adamu wa kera yari ubugingo buzima, ariko Adamu wa nyuma ariwe Yesu waje gutangira ubwoko bushya tubaye tubereyemo. Ubwo bwoko nubwo kuba abantu batakibereyeho ku bwabo, babereho na mind yo gutanga ubuzima, mbese aho baca batangiye ubuzima ntabwo bishimira icyo bariye, bishimira abo batamitse, ntibishimira icyo bambaye, bishimira abo bambitse, ntibishimira uko batera imbere, bishimira uko bateza imbere. Mbese ni nk'uko umubyeyi yicara akishimira ko yagabuye, ko yagabuye abantu. Ubwo ni ubwoko, ubwo ni ubukristo. Icya gatatu, ubwoko turi kurema cyangwa se abantu turema, ni uko babaho abantu biyeguriye Imana rwose rwose. Iri jambo biyeguriye sinzi rinakoresha, gusa navuga gute, bapfuye ku bwabo, navuga se ijambo rihe, batakitaho, bataki, navuga se ikindi, navuga iki? Mu yandi magambo, bapfuye ku bugingo bwabo, bapfuye ku nyungu zabo, bavuga nka Paul, sinjye ukiriho, ni Kristo uriho muri njyewe, nabambanywe na Kristo. Mu yandi magambo, nimba nkiriho mu by'ukuri, ni Kristo ubayeho muri njyewe. Abo rero iyo niyo ngingo, ubwoko buranga cyangwa se iyo nteko cyangwa se abo bantu turota kubona muri BCC. Icya kane, icya mbere mbisubiremo, ni uko ari n'ingabo, n'inteko, n'ubwoko bushya bw'abigishwa nyabo ba Kristo. Mu yandi magambo, batari abayoboke gusa. Icya kabiri,
abantu ni abatanga ubuzima amaso yabo batanga ubuzima babesheho gutanga ubuzima babereyeho kubeshaho ntibabereyeho kubeshaho cya gatatu biyeguriye imana rwose cyangwa se barungukiye mu mana cyangwa se babaye wa mugani umutungo bwite uwiteka icya kane abo bantu bava hatandukanye bafite amateka atandukanye niyo mpamvu abo dutoza muri bisisi cyangwa se abo twegeranya si abantu ba Evangelical Restoration Church si abantu ba Adventist si abantu ba wa mugani ba Assemblies of God si abantu n'abantu bemeye gutozwa nubwo baba bafite imiryango batahamo cyangwa se aho bataha cyangwa se iwabo bafite ababyeyi ariko bakemera ko mwiri huriro mu iki kigo mvuge gutyo cyangwa se muri platform cyangwa muri umuryango bahabwe iyo myitozo kandi twebwe ubudasa so gusumbane ubudasa simpamvu y'inzangano rwose bava ahatandukanye ndetse bafite amateka atandukanye hari bamwe bakuriye mu idini batazi iyo mana neza hari abantu bakuriye mu muhanda batazi iyo mana neza hari abandi rwose ariko bose icyo dushaka hari abakuriye muri atorero abandi muri kiliziya abandi harya ariko bakaza bagatozwa bakamenya umwami bitiriwe kuko bitiriwe aba kristo bivuga ngo belong to christ base nayo nkuko Antiokia abantu babarebye baravuga ati abantu ariko uko tubareba basa barasa n'abakristo iyo ni ikindi ni indagaciro dushaka kubona icya gatanu bahujwe n'umwuka w'umuryango mu yandi magambo ntabwo ari abantu baza muri association basobanukiwe ko church cyangwa se structure cyangwa se uburyo Imana ibona ibintu ibibona nk'umuryango buriya from Genesis kugeza kuri Revelation nta kindi Imana structure yemera umuryango kandi nayo ni Imana wa mugani w'umuryango none se tuvuga ngo Imana data Imana mwana ni hehe wabona umwana na data usibye umuryango so rero uwo mwuka w'umuryango bahuye baba bavuye hatandukanye baba bavuye bagataha naho bava bashaka kurema umuryango muzima aho imibanire yabo isa n'abavukanye n'umuryango bataryana ahubwo baharanira inyungu zimwe kuko umwana ateza imbere inyungu z'iwabo mu rugo niko nabo bateza imbere church nka famiye yabo batari abacanshuro gusa batari abantu bagenda ariko abantu baharanira umwuka w'umuryango no kuvuga ngo umuyobozi akaba abona abayoboye nk'abana aharanira iterambere ryabo nabo bakambona nk'umubyeyi atari uwo bikanga ariko bateza imbere agafasha abo yari ya gatanu ya gatandatu bamaze kwegerana bamaze ahangaha muri BCC turabasana tubafasha uko basanwa ubwo ni ukuva mu ngoyi ni ukuva mu wa mugari mu mateka yabaremereye ni ukuva muri bya bikomere yewe muri ya karande n'izindi ngoyi zose bavuza gutyo gusanwa ni ikintu cya ngombwa cyane basanwe tubereka ABCD y'uburyo basanwa babohoka bagira ikindi tukabaha ibikoresho ndavuga ubumenyi cyangwa se ubushobozi bubashoboza kugira icyo bamara mu bwami bw'Imana hanyuma tukanabigisha icyo bamara ariyo koherezwa cya karindwi cya nyuma bakajyana n'ishyaka n'umwete wa mugani bakajyana n'ikiganza bakajyana na nani bakajyana no koherezwa commissioning bakagenda biyemeje kwimika Kristo nk'umwami wa buri bugingo wa buri muryango ndetse na buri shyanga ngako nguko iryo niyo rikwa uwo ni icyo nicyo gisubizo cyihariye umwami yaduhaye gusubiza ndongera asubiremo ibibazo ni bitanu ubukene bushingiye ku bibazo bitanu bikenewe ikibazo cya mbere lack of consecration kubura kwiyegurira Imana ubwo ni ubukene twabonye mu nzu y'Imana twashatse gukemura icya kabiri ni uko twasanze abantu badahana amakuru bigunga buri muntu nyamugendaho hariya nyamugendaho kandi ubushyamirane kandi byinshi bivuye kudahana amakuru kutabwirana kutaherekerana amakuru kandi ibyo nicyo
icyo ni cyo cyifuzo cyangwa se ubukene bwa kabiri twashatse gukemura. Cya gatatu nuko bigaragara ko abantu batatojwe batigishijwe wa mugani batabaye abigishwa kugira ngo bahabwe iby'ibanze bibafasha gukora umurimo w'Imana mu nzu y'Imana. Ugasanga kubera kudatoza abantu umushumba ari byose igihe cyose. Umushumba arakubita ingoma, umushumba araririmba, umushumba araturisha, umushumba arayobora service, umushumba kuko ntafite abantu bakora iyo mirimo cyangwa se nawe ntibatojwe ngo bayikore bazi icyo bakora kandi boherejwe neza. Cyaga ikindi ubukene bwa kane ni uko turabizi neza ko Imana yifuza ko itorero ritaba association, ritaba ihuriro ry'inyungu runaka, ritaba NGO yo gutabazi bwo kuvana abantu bukene, biba umuryango w'Imana, church family, ahantu umuyobozi aba umubyeyi nyawe ukunzwe wakiriwe ndetse wa mugani witaweho mvuge gutyo, ariko nanone akaba umubyeyi wita ushishikajwe uraje nshinga nabo ashinzwe bibiri kavuga ngo nkuzababazwa kuko ashinzwe ubugingo bwabo. Uyo rero icyo kintu kiramuze, sinzi niba kikibuze ariko cyari kibuze icyo gihe. N'ubuwanza ibyo mvuga aho ngaho ngo bukene bugihari. Hanyuma rero icya gatanu gusubiza amasengesho, twasanze amasengesho yarasimbuwe n'ibindi bifite agaciro bikomeye rwose bita rero kugira ngo dukemure ibibazo uko ari bitanu niyo bisisi yabereyeho. Ibereyeho kugira ngo dutoze, dutegure, duhagurutse ubwoko bw'abigishwa, bigishwa nya bigishwa, reka mvuge iryo ijambo, ubwoko bw'ingabo za Kristo nyawe atari bya bindi, inteko ya Kristo, n'abigishwa s'abayoboke. Iyo ni icyo ni ikintu cya mbere. None abo bigishwa rero dutoje babe ari abatanga ubuzima, life givers, batanga ubuzima babereho kubeshaho. Icya gatatu abo ngabo kugira ngo bashobore gutanga ubuzima nuko baba biyanze ubwabo, wa mugani nta ubyara, wa mugani nta bise, nta mugani nta kabuto gahinduka imbuto nyinshi katahinzwe batagateye ngo kabanze kabore gapfe, wa mugani kave mu bindi. Rero ntabwo waba productive utapfuye, it's impossible, aricyo twita kwiyegurira Imana, kwiha Imana. Icya kane bafite amateka atandukanye, buriya unity in diversity ni ikintu cyiza cyane. Twe rwose duharanira uburyo abantu badapfa ubudasa. Ubudasa ntabwo byakabaye intandaro rwose, kuba bamwe bavuga mu ndimi cyane bavuga amen abandi amen baganise epfo ntibyakwatandukanyije rwose, bava batandukanye wenda batandukanye, ariko twebwe icyo kibazo batozwe babe abigishwa ba Kristo nyabo ndetse despite cyangwa se twirengagije turenze ko bavuye ahatandukanye. Number 5 bahujwe n'umwuka w'umuryango, mbese church family, bafite iryo shyaka n'umwuka w'umuryango. Turatoza abantu kuba mu matorero yabo ariko babamo apana nk'abacanshuro, apana nk'abirukanka, apana nk'abafite ambitions, ariko nk'abana bazima mu rugo kandi ku birenge by'umubyeyi runaka, bemeye, bakiriye, babwiwe kandi bishimiye. Ubu mwuka w'umuryango turahingiza. Icya gatandatu basanwe. Iri jambo basanwe ni ukuvuga ngo ibikomere byo kuvunika umutima, byo gujanjagurika, ndetse n'amateka n'ingoyi za karande ziva mu nkomoko ya, ziva mu mateka yawe, ziva mu byo barazwe, ariko kubasana. Kuko wa mugani wa ya mvugo nta kaga nko gutoza ingabo zivunaguritse z'ibimuga gusa ukazitoza, uzitoza siki? Iyo uzitoje n'ubumuga nabwo buratozwa bugakomera, wa mugani ubaka akugorama bigapfa cyane. Rero babanza gusanwa mbere yo gutozwa bishoboka, bamara gusanwa bagatozwa bagategurwa, wa mugani bamara gutegurwa bakoherezwa
bakajya gukora umurimo w'Imana mu churches yabo mu buzima busanzwe ariko ari ingabo zihagaze neza hanyuma rero icya karindwi bakagenda bafite passion bakagenda bafite umwete n'ishyaka bakagenda bakumuriro bakagenda biyemeje kwimika Yesu Kristo nk'umwami wa buri bugingo umwami wa buri muryango umwami wa buri shyanga mbese ubabona akabona bazo bamize bazo bizeye bazo bagiye kuvuga batari amagambo gusa atari ibyo bumvishe gusa wa mugani wa Paul ngo ibyo mwanyumvanye ibyo mwabonanye mubishyire mu bikorwa bagenda ari abantu bazi icyo bagiye gukora ngi ngaho nguko ngiyo vision ngiryo iyerekwa ari cyo gisubizo cyihariye kuri bwa bukene buri mu itorero umubiri wa Kristo kandi ibi ngibi ni umutwaro cyangwa se n'umurongo twahawe kuva kera ariko igihe ni iki wabwane inkoro ihira ku gihe ndumva igihe ni iki nuko amatoro yacu aba ahantu abantu baba bigishwa nyabigishwa ahantu abantu batigunga bahana n'amakuru basabana mu mwuka no mu buryo bwose baherekerana abantu biyeguriye Imana batitangira rwose ahantu abantu bafite amateka atandukanye ariko bavanaho insika zibaca mu bice wa mugani urusigazangano abantu bahujwe n'umwuka w'umuryango ndetse abantu basanwe bateguwe cyangwa se batojwe hanyuma bakoherezwa biyemeje kwimika Yesu Kristo nk'umwami wa buri bugingo wa buri muryango ndetse na buri shyanga ubwabo ari umutungo bwite wa Yesu bakanahindura benshi bashoboka kuba imitungo bwite y'umwami wacu watwitangiye akanadupfira Bibiliya ivuga ngo urukundo rurampata nimba Kristo yarapfuye kwese twarapfuye kugira ngo ababaho be gukomeza kubaho ku bwabo babeho ku bw'uwo bapfiriye akanabazukira Imana idushoboze mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti amen kandi amen kandi amen kandi amen murakoze.